None tariki ya 14 dutangaje ilisti ntakuka y'abakandida bemejwe mu matora ya Perezida wa Repubulika na y'abadepite ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Habineza Frank ku mwanya w'abadepite yemeje umukandida wigenga umwe ubundi umwonye ngenda ntiwamenye ko mfite ubushobozi bwo kuba naheka igihugu. Icyo bari babuze cyari imikono. Diane Shima aho gutanga icyangombwa cyo kwa muganga atanga icyangombwa cy'amavuko, icyo wakibeshyeho wagikosora. None ko icyo atahawe amahirwe yo kugikosora, bari bafite ikibazo cy'imikono. None iriya yo bushoni yari yo kubatangira se kutagaruka, wananiwe kumva icyo mvuga. Ariko rero madamu Scovia cyangwa se madamu umunyamakuru, ni ukuvuga ngo byibura abanyarwanda bamaze gusobanukirwa igisobanuro cy'umukuru w'igihugu. Nakoresha ijambo ryitwa ngo ninjije. Uherereye mu bice bigoye, ufite inkuru ariko kwicuzaho biragoye, tera inkunga mama urwa Gasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu. Inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira. Nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 193 51. Ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana, tera inkunga mama urwa Gasabo. Yego nshuti bakunzi, rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop, munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue. Hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri nyubako ya Mike. Muri Mike, ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nimero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana no mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atoriye ibadodera amadori zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 074 248 443 cyangwa se 078 45 08 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Tubahaye ikaze bakunzi ba mama rwa Gasabo, mwebwe mudahwema kutwereka ko mudukurikira kandi mudukunda cyane. Nge nitwa Pierre Romeo imfura yabo, ahangaha tuje muri breaking news aho mu gihe twari tumaze iminsi dutegereje abakandida ntakuka bemejwe na neke. Kuri uyu munsi rero kuri isaha ubu ngubu bamaze kujya hanze, aho bamwe rero mu bashyizwe hanze harimo n'ubundi nk'uko komisiyo yabigaragaje abujuje ibisabwa harimo Kagame Paul watanzwe na FPN Inkotanyi n'umuryango FPN Inkotanyi nyine, hakabamo Habineza Franka watanzwe na Green Party ndetse na Mpayimana Philippe akaba ari umukandida wigenga. Hanyuma n'ubundi mu badepite harimo abandi bagiye bagaragazwa na badepite 53 batorwa mu buryo butaziguye. Neke rero kabayemeje liste ntakuka irimo abagore 38 n'abagabo 42 nabatanzwe na PDC. Hanyuma rero hakaba harimo 26 mu bagabo ndetse na 28, hakabamo 59 mu bagore ndetse na 24 mu bagabo batanzwe na Green Party, na 50 mu bagore na 24 mu bagabo. Hakaba rero na PDK baratanze 55 mu bagore ndetse na 23 mu bagabo. Neke rero ikaba ivuga ko umwe mu badepite ari we ubigenga, ari we Nsengiyumva Janvier. Ndi kumwe na Scovia Mutesi nk'ibisanzwe, ni umusesenguzi, ni umunyamakuru mumenyereye cyane hano kuri mama rwa Gasabo, niwe tugiye kubana hano. Scovia Mutesi ngo hayi kaze. Urakoze cyane. Byose hamwe? Eh? Si byose hamwe buriya. Ah,
wakia wakamaze kumbi yanga wiku mfatamo kimu ego uwele kakufatemo umunya makuru umunya mnguga umunya makuru umunya mnguga hindi vyo bji horere ego njena gome ndiche tukwa avuga kuri muzabe meze ego nuko na mkuwa kandida kumanya wa perezo wa republika na chinu jisha chiriho nubundi na abari vee mesu kwa lako uretana kuwa uwe ndatubi uonye hariko iyo wabuze ngu awa kandida kumanya wa perezo wa gatega nyo mivuleko mkuwa kandida ugotorovuga wenda madamu Shima Diane Biga yego akaza wa undi Thompson ni ukizina rya rindi cy'Ikinyarwanda wari umwarimu wa Rubavu yego yari na diregiteri akaza Inosa yego akaza Bwana Barafinda Inosa ubonye ngenda Inosa nawe ni umwarimu akaza na Bwana Barafinda Freddy yego akaza na ni profesa cyangwa niba nibeshye mbanda niba ariko yitwaga mbanda wa musaza ego akaza n'undi muntu ajya yitwaga nde wa wundi wabukaga ngo mbonye ngenda Inosa bamwita Manira riba Manira reba nuko mbonye ngenda ntiwamenya ko nakiyobora ubundi mbonye ngenda ntiwamenya ko mfite ubushobozi bwo kuba nayo naheka igihugu yego ibyo byose rero ni byavuzwe yego ndakumva ibyo byose urebye wakwibaza ngo bifite iyihe shusho uburyo abo bantu icyo bari babuze cyari imikono yego kandi imikono itariki yo kuyizana yari za tariki 30 yego bivuze iki rero bivuze ngo ntabwo yari yasize uburyo iyo mikono ishobora gukosorwa indi utarasize ubwo buryo mu bakandida perezida bose nta numwe yego wari ufite uburyo bwasigaye yego bwo kuba ushobora kugira amahirwe yo kugaruka nuko nta mahirwe bahawe reka wenda iki kintu nivuge neza abantu bacyumve yego kiruri imikono imikono umuntu wese wari ufite ikibazo gishingiye ku mikono yego ntacyo yabashaga kongera gukosoraho ariko abari bafite ibindi bibazo bishingiye wenda kuba yibagiye icyangombwa cyo kwa muganga kanange nk'urugero Diane Shima bari bamusabye bya bindi byose basabaga arangije ntiyabiza mu byo atazanye aho gutanga icyangombwa cyo kwa muganga atanga icyangombwa cy'uko cy'amavuko yego icyo wakibeshyeho wagikosora none ko icyo atahawe amahirwe yo kugikosora itegeko ryemeraga ko muri iyi minsi y'agateganyo cyo cyari cyemerewe gukosorwa yego ikitari cyemerewe gukosorwa ni uwagize ibibazo by'imikono kandi abakandida perezida bose bari bagonzwe n'ikijyanye n'imikono yego kuba rero hagarutse abari bemejwe nta nkuru irimo cyangwa nta gishya kubera ko bose bari bagonzwe n'imikono ariko buriya basanga ni urugero wenda Inosa imikono yarayitanze yuzuye ariko yibagiwe wenda inyandiko ivugisha ukuri rwapapuro yandika akavuga ati njyewe ndemeza ko njyewe runaka ndemeza ko ibyo ntanze ari inyandiko zivugisha ukuri kandi zemewe n'amategeko ndamutse nsanze hari ibyo nashyizemo bitemewe nazabihanirwa yego ibyo wayandika ariko imikono bose yarabagongaga bisobanuye ngo
ntabwo bari bugaruke mu byukuri ushyizemo kacuri. Yego. Ariko abandi bari barimo Diane Shima Rwigara bari bafite abantu bose bataje ku mwanya w'agateganyo ku mwanya wa perezida. Bari bafite ikibazo cy'imikono kandi imikono ntiyari yasizeho option yo gukosora cyangwa amahirwe yo kuyikosoza. Yego n'ubundi ntibari nta nubwo nabo ntibari bitegereje ku rutonde rw'agateganyo nako rwa Burundi. None iriya option yari yo kubatangira se kutagaruka. Wananiwe kumva icyo mvuga. Banza ucece ku cyumbe cyangwa umaze. Nguteza amatwi ngiye. Icya mbere ni uko itegeko bivuga ko gushaka imikono byagombaga kurangira itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu. Yego. Ubwo kwarangiye. Gace gato. Umukandida watanze imikono kugeza ku 30 z'ukwa gatanu, yaba ku mwanya wa depite yaba ku mwanya wa perezida. Yego. Bagasanga harimo amakosa. Yabitanze ku wa gatanu. Nta mahirwe yo gukosora afite kuko deadline cyangwa umunsi wo kubisoza warangiye. Mu gihe ibindi byo bari bafite amahirwe yo kubijurira kugeza uyu munsi mu masaha y'akazi. Niyo mpamvu kuko abakandida perezida ubushize bose n'abigenga icyari cyabagonze bandi ku mwanya wa depite bari bagize ikibazo cy'imikono kandi imikono ye ntiyari yasigiwe umwanya wo kuyikosoza ngo ujye kuzana indi. Niyo mpamvu umuntu wagonzwe n'imikono mu kuba ataraje ku rutonde rw'agateganyo no kuri uwo undi yagombaga kuzaho byari ihame. Yarabyiteze nawe. Nawe yabyumvaga akurikije amategeko. Niba yataraje ku rutonde rw'agateganyo kubera ko yibagiwe icyangombwa cya muganga, fotokopi irangamuntu, ituko yatakaza ubwenegihugu, bene ibyo yashoboraga kubizana kuko ibyo byari bikemerewe kuza. Ujurira uvuga uti nicyo nari nshigaje ngira ngo kutazana nagikosoza cyangwa niba wakomye nabi nawe nta kibaye ngiki niko mbikeka. Yego. Niko ntekereza ko byari bimeze. Ubwo rero bivuga ngo abakandida bagarutse nibo bagomba kugaruka keretse ndagira ngo mu badepite niho hajya habamo impinduka, ariko ubwo ku mwanya wa kandida perezida ho ntagashye. Nyine impinduka mu badepite impamvu byari bube nk'umuntu wiyamamazaga ku mwanya w'abantu bafite ubumuga akayabazanya ibyangombwa ntazane fotokopi y'irangamuntu kwicyo ni icyangombwa agendana nacyo yagiye kugifotoza arakizana ariko imikono ntiyemewe. Niyo mpamvu ngo badepite ababuze ibindi byangombwa babyujuje ariko ikijyanye n'imikono umudepite ku giti cye basabaga imikono we ubwo ntiyagarutse uko byagenda kose ko ntiyari yemerewe kujya gushaka indi. Yego. Umwanya perezida ka depite bose imikono yahagarikiwe wa munsi ntabwo bari bakemerewe gushaka indi. Ngira ngo nicyo navuga. Ikindi ni uko abantu tugomba gutegereza ko amatora agiye gutangira, ubwo nyine umukandida ku mwanya wa perezida nabo batatu wavuze mu kiganiro Paul Kagame wa RPF Inkotanyi akaba ari nawe perezida wa Repubulika uyu munsi w'umuryango wa RPF Inkotanyi kuko nayo ibuze ishyaka se. Hanyuma na Green Party wari umudepite mu nteko nshinga amategeko yanasheshwe uyu munsi. Twari twibagiye kubibwira abantu yasheshwa hari narahizwa abandi bashya muri guverinoma. Ibyo ngibyo mu kiganiro cyatambutse abadukurikiraho abibonye. Yego. Hanyuma hemezwa na Philippe Mpayimana usanzwe ari umukozi wa minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda MINUBUMWE akaba yarashyizweho n'inama y'abaminisitiri kwa kunga basohoka kuri Yeropepo. Wakaba ari umukandida wigenga. Akaba ari umukandida wigenga, akaba ari inshuro ya kabiri aje kugerageza amahirwe yo kuba perezida. Ku nshuro ya mbere yaranatowe nk'uko byagaragajwe na komisiyo y'igihugu y'amatora, bigaragara ko yari yatsinze ishyaka Green Party akurikije amajwi yabonye, niwe waza kurikira umukandida wa RPF Paul Kagame. Yego. Ari wabaye perezida 2017. Kuri inshuro rero nuko bimeze, ubwo abadepite bemewe, abagore. Ikindi abantu bagomba kumenya, nituvuga ibi abantu bazirikane kwikosoza kuri lisiti y'itora. Nituvuga abakandida mukagira amatsiko yo kubamenya mutari bubatore ntacyo bimaze, mukwiye kuba mufite amahitamo. Ibyo tugenda tubibutsa, bakanda akanyenyeri 69 akadirishya cyangwa urwego bagakurikiza amabwiriza, tugenda tubibibutsa. Ahubwo wenda ikintu bagomba kumenya, ibi ngibi byaba bivuze iki ku banyarwanda muri rusange?
ibijyanye n'abakandida abakandida ndetse n'amatora muri rusange aba ku rwego rwa perezida wa Repubulika amatora cyambere mu buryo burusange butari abanyarwanda gusa amatora bitwa amahitamo niyo mwitwa amatora bitwa uburenganzira bwa bene igihugu kuhitamo bayobora bakurikije ibyo bifuza ko azabagezaho ibyo azababwira babwira kandi ibyo azakora niyo mpamvu abanza kwiyamamaza bakurikiraho gutora ibyo byose n'ibindi nibyo bazitaho abantu bakurikire abanyarwanda bazajye kumva bakandida ibyo batangaza bazakurikira abadepite ab'amashyaka yose abigenga abagore ariko mu byiciro byihariye abagore n'urubyiruko n'abafite ubumuga bo batorwa n'inama z'igihugu z'abagore n'abafite ubumuga z'urubyiruko babandi baba baratowe n'ubundi kera ntabwo ari abanyarwanda twese ariko rero madamu Scovia cyangwa se madamu umunyamakuru ni ukuvuga ngo byibura abanyarwanda bamaze gusobanukirwa igisobanuro cy'umukuru w'igihugu ariko hari abanyarwanda bataramara kumenya neza igisobanuro cy'umudepite kubera ko cyaba ari ikibazo abaturage batazi ko gutora ari ingenzi icyo nicyo ngira ngo twibandeho ubundi umuturage wese utagira uruhare mu gutora akaba atazi icyo gutora bimaze yego nakoresha ijambo ryitwa ngo ni injiji yego cyane ko tunabibakangurira inzego zose ziravuga uko amatora azaba zirasobanura ibyo bakwiye gukora ziravuga aho bizabera zirakora iki niba rero wowe ubyumva ukumva ntacyo bivuze mu by'ukuri uri injiji pe yego ntihagira n'umuntu ukwita injiji kuko nugira umuntu ubwo tujya sinyajya gutora abadepite uri injiji perezida ntashobora gukora wenyine perezida ntashobora gukora nta mategeko ashingiyeho kandi amategeko akorwa n'abadepite nk'uko wavuga ngo meya ntacyo amaze nk'uko wavuga ngo gitifu kagari ntacyo yamaze uvuga ngo rero ubuyobozi ni uruhererekane ni nka esikariye esikariye yakugejeje mu nzu ntabwo ari ifite agaciro kurusha iyo kandi agiye gutangira kujya mu nzu yego ubwo rero esikariye zose buri imwe ifite ikibuze niyo mpamvu buri muntu wese munyarwanda akwiye kumva ko gutora ari inshingano bakireba ku lisite y'itora akareba ko agaragaraho akareba niba aho atuye aho asigaye aba ariho azatora cyangwa azabonera umwanya bakanamenya ko hari ibyiciro byihariye byemewe gutora bishyizwe ku mugereka ubwo ngira ngo hazamo abashinzwe umutekano hakazamo natwe abanyamakuru hakazamo abaganga ngira ngo n'abandi bashobora kuba bakora nk'imiryango mpuzamahanga bitewe n'aho baherereye uko umunsi w'amatora batanga konji nta kazi kabaho ka buri munsi keretse abacuruzi ni byiza rero ko niba warakoreraga Rusizi wiyimuza ukishyira aho utuye ngira ngo nicyo twavuga tukabwira abantu ko bakurikira bakumva uko umuyobozi yavuze asoma amajwi n'imbogamizi abemewe n'abatemewe icyabaye aba nibo bakandida tugiye gutegereza kwiyamamaza guhera ku itariki 22 z'uku kwezi kwa gatandatu imisozi yose imihanda yose amashyaka abagore abafite ubumuga urubyiruko urubyiruko n'abafite ubumuga biyamamariza muri sare mu byumba by'inama bazatorerwamo ariko abagore n'amashyaka n'abakandida bigenga bo bagiye gukwira imisozi yose y'igihugu batubwira imigabo n'imigambi batubwira ibyo bazakora kugira ngo abantu bamenye uwo bakwiye guhitamo mu gutora reka dusohoke kugira ngo tubashimire ubwo ibindi byari byawe wumve ibya madamu Udagasinzigwa karame ubwo tugiye kumva ibya madamu Udagasinzigwa yavuze kuri aba bakandida bose baba b'abadepite ndetse n'abo mu rwego reka duhe akanya abantu bakurikire murakoze cyane ndabashimiye tugiye kubagezaho urutonde ntakuka ilisiti ntakuka y'abakandida bemejwe na komisiyo y'igihugu y'amatora dushingiye ku itegeko ngenga nomero 001/2019 OL yo kuwa 29 z'ukwa 7/2019 rigenga amatora nk'uko ryavuguruwe mu ngingo yaryo ya 60 dushingiye kandi ku itegeko nomero
043/2024 ryo kuwa gatandatu z'ukwa gatanu 2024 rigenga komisiyo y'igihugu y'amatora mu ngingo yaryo ya gatandatu dushingiye nanone ku mabwiriza ya komisiyo y'igihugu y'amatora nomero 001/2024 yo kuwa 19/2024 agenga amatora ya Perezida wa Repubulika n'ay'abadepite yo mu mwaka wa 2024 mu ngingo yayo ya 65 none tariki ya 14/6/2024 dutangaje ilisti ntakuka y'abakandida bemejwe mu matora ya Perezida wa Repubulika n'ay'abadepite ateganyijwe kuva ku itariki ya 14 kugeza ku ya 16 Nyakanga 2024 ku mwanya wa Perezida wa Repubulika. Komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje abakandida bakurikira: Kagame Paul watanzwe n'umuryango FPR Inkotanyi; Habineza Frank watanzwe n'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda; Mpayimana Philippe umukandida wigenga. Ku mwanya w'abadepite, abadepite 53 batorwa mu buryo butaziguye. Komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje ilisti ntakuka y'abakandida mu matora y'abadepite 53 batorwa mu buryo butaziguye ku buryo bukurikira: ilisti ntakuka y'abakandida depite batanzwe n'imitwe ya politiki bemejwe; umuryango FPR Inkotanyi n'indi mitwe ya politiki bafatanyije ariyo PDC, PPC, PSR, PSP na UDPR bose hamwe ni 80; abagore ni 38; abagabo ni 42; PR bose hamwe ni 54; abagore ni 26; abagabo ni 28; PSD bose hamwe ni 59; abagore ni 24; abagabo ni 35. DGPL Green Party bose hamwe ni 50; abagore ni 24; abagabo 26. PDI bose hamwe 55; abagore 23; n'abagabo 32. PS Imberakuri bose hamwe ni 47; abagore 19; abagabo 28. Ilisti ntakuka y'abakandida depite bigenga bemejwe. Komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje umukandida wigenga umwe ari we Nsengiyumva Janvier. Abakandida depite batorerwa mu byiciro byihariye. Komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje abakandida 199 batorwamo abadepite 24 b'abagore batorwa mu buryo buziguye mu ntara n'umujyi wa Kigali ku buryo bukurikira: Intara y'Amajyaruguru
umubare w'abakandida bemejwe ni 33. Intara y'Amajyepfo umubare w'abakandida bemejwe ni 60. Intara y'Iburasirazuba umubare w'abakandida bemejwe ni 46. Intara y'Iburengerazuba abakandida bemejwe ni 44. Umujyi wa Kigali umubare w'abakandida bemejwe ni 16. Abakandida batorwamo abadepite babiri batorwa n'inama y'igihugu y'urubyiruko. Komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje abakandida 31 b'urubyiruko barimo abagore 9 n'abagabo 22. Abakandida batorwamo umudepite umwe utorwa n'inama y'igihugu y'abafite ubumuga y'abantu bafite ubumuga. Komisiyo y'igihugu y'amatora yemeje abakandida 13 batorwamo umudepite umwe utorwa n'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga, harimo abagore 3 n'abagabo 10. Icyitonderwa, ilisiti ntakuka y'abakandida bemejwe iri ku rubuga rwa komisiyo y'igihugu y'amatora. Tubifurije amatora meza. Murakoze. Ahangaha rero ni naho dusoreje nyine bimwe mu byaranze ibyo NEC yashyize hanze by'umwihariko ku bijyanye nyine n'abakandida bemejwe ndakuka ku mwanya w'umukuru w'igihugu, ngira ngo twabagarutseho, ndetse n'abatowe ku mwanya w'abadepite. Ngiye nitwa Pierre Romeo imfura yabo, nari kumwe na mugenzi wanjye Scovia Mutesi hano kuri Mama Rwa Gasabo. Ndabashimiye cyane. Ndagira ngo mbashimire ku gikorwa cy'umuganda dukoze muri uyu mudugudu wacu. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku gikorwa cy'amatora ya Perezida wa Repubulika n'ay'abadepite. Umuturage wese cyangwa umuntu wese ugomba gutora agomba kuba afite indangamuntu, agomba kuba ari kuri lisite y'itora, ikindi akamenya n'aho agomba gutorera. Dufite rero umutumirwa wacu arabidusobanurira neza. Ngiye mfite ikibazo. Yego. Ubu ngiye nzasubira ku ivuko njye gutorerayo kuba nakosoye n'amaliste y'itora ntanari. Muyobozi. Yego. Kuri ubwa mbere ngiye gutora ubwo bizagenda gute? Nimuhumure byaroroshye. Ubu ngubu ukoresheje ikoranabuhanga ushobora kwireba kuri liste y'itora naho uzatorera. Reka turebe uko bikorwa. Fata telefone yawe kandi akanyenyeri 169 urwego uwemeze. Turagendana. Hitamo ururimi, shyiramo rimwe ku makuru y'utora, shyiramo indangamuntu yawe uyandike neza, shyiramo rimwe urebe umwirondoro wawe. Aho ngaho urabona amakuru y'utora, amazina nawe uzatorera. Niba ubona ari byo kandi rimwe wemeze. Niba amakuru ubonye atari yo shyiramo kabiri wemeze. Ushaka kwimura kuri lisite y'itora rero kandi akanyenyeri 169 urwego wemeze. Hitamo ururimi, shyiramo rimwe ku makuru y'utora, shyiramo indangamuntu yanditse neza, hitamo kabiri wiyimura kuri lisite y'itora. Ubwo urahitamo intara, hitamo akarere, hitamo umurenge, hitamo akagari, hitamo umudugudu. Hitamo rimwe wemeze ko amakuru ushyizemo ajyanye n'aho wifuza gutorera. Murumva bitoroshye se? Nawe urebe kuri lisite y'itora cyangwa wiyimure bitewe n'aho wifuza kuzatorera, maze uzabashe kwitorera Perezida wa Repubulika n'abadepite.